ariko zamu nukuri kw'Imana reka nkubwize ko ureba ukuntu utangiye kumbwira nabi mabusha na boss none urebye ukuntu bamwe none urebye imbwa y'Urusiya reka ako agashirira amenyo utetse inyama bundi uri kwitotomba mu biki urumva mutera induru umwana sitera gatatu oya mabusha bitese ubota umva mubwire wowe Kado ubu tuvugana uririwe nturaye nkomanga kuko urinde se kubu unyabiza ubu yendo mungu wa boss wawe urinde we hano ako bundi uzi kuntu ibyishimo bihenda mani kuza unkura mu nzozi mani nayo ni imbere ese ubundi we waje no gusinzira imbere hano se ni iwanyu hanga ni mu rugo nago bakumbiye witwa ndese anyitaramba na ngaho subira usubiyeyo mani uzabugaruka ikindi kintu ambaye inka nago papa kumbwiye ngewe narimaze ngewe ziko ndi umukozi wa hano ubu uri kuvuruguta gutya mani none nge uri umukozi ngewe ndi umungu hano ntago bakumbwiye ariko uziko nge ubu ngubu nahita mpamagara kwa murese wo kumwe wafashe umukozi wacu bamubaza iki ahubwo se hanga bimeze buretse nsiye mu plan we kukuntu imbwa zambarwa murezi ndebera mani umuntu aza dusanga mu gipangaza anadukubite ubundi mwagize hanga uraza wifashishwa zamu wowe umwe kubitishwa ngende kuza mu rugo hanga bimeze gute mwageze gute tukageze gute sa murezi ambaye no cya gihungu ko gikomeye mani urareba umugaraguriko ndiye hano oya ariko uretse nkubwire niba mabuja afite igihungu gifite ibigango bingana gutya nzamuha n'uburozi urabona ko ngushyigikiye reba ndaje utampamagaye nje kugutabara ejo ninsohoka hano uzabona uri kumvuza hindura urabona ntagufashije oya ariko nta nubwo ugomba gusohoka nawe niyo reba ahantu njyamye ku bwawe reba ahantu njyamye ku bwawe ariko nanjye yangaraguye ntago wabibonye se reka twige twibera amaniga mani si byose uriya muniga niyo yaba hano ari iwabo tuzamukosore si byose eba nta kibazo uramujama kabisa tuzamwemeza kabisa nta kibazo we reka ngende njye kuvuga none njye ntabwo munzi mani njyewe ntabwo munzi cya kigo gikihaye kutumenyera kizamura ako mwihorere nkinga ariko ndaza kubona nzabonana nawe abona uriya magango y'umuhungu ngo ni umuhungu ngo wa boss abona ngarangaragurara anyandurije n'icyangwe akoze shehe bya bihungu byawe biri mu biki nese ni wabirebaga n'ibyo byari biri nanjye yewe nari n'umuntu ntabwo no gusura ati ibihungu ubu ntawe wabyirukana bisigaye bifite akamenyero mu rugo rwanjye akamenyero karari buriya ariko urareba ukareba kwirukana nanone se turabona tuzakoreye n'abandi bakozi urabizi iyo tugiye gushaka abakozi tubashakira kure ariko urabizi ese ubundi umuntu barwanaga wabumenyera wapi ntabwo ndamumenya neza nanjye nawe wowe wari we mama na papa bimeze bite iyo se wavuye kaza yewe mvuye bite sha ni byiza amakuru ki se sha ni byiza musaza bimeze ute mama umeze ute mwana wawe byiza cyane amakuru y'iminsi byiza cyane uva basaramu umusaza umva imvugo z'iki gihe nese avuye nicyo kibazo ngiye numiwe ndishimye ariko ndumiwe cyane imyaka yose ishize myinshi cyane nyine kubera ni karibu iwanyu kiri cya gisore se ubu none ariko Kado wibabusha enda ase wewe baba reba nka sino ntebe nsanga muri salo sino ntebe kandi turandwa dushikwane baranyica ukivana mu nzira nurangiza usange muri salo
uhamagara reba mukuru wawe yagiye kwiga ejo bundi mu Rwanda shaka neza uba Ndatimba maze iminsi nenda ntabwo wabona utembera ujya he ese wagomba gutaha ukamenyana n'abantu kandi uri mu gipangu reba mwiza ine umuzirimo none se reba ukuntu usa neza ntacyo hano ukihabasa gutyo ibisatsi bimeze gutya byatukuye byari byarakwereyeho uretse amagambo waza mu maso ibi bintu wowe muri nubwo buzima twagezemo nyine ko naherukaga uyiyogoshesha nk'inuze nk'inkoko bapfuye none nsigaye mbona reka ta iyo misatsi nageze hanze ngo ibisa n'ibiki abasitari n'ibiki none se mwana tuve mu magambo yo guterana nawe kuko ntabwo twabona iherezo ryabyo sibyo se ntabwo ushonje ngo bakuzanire inzara ndayifite ntabwo nabura naje natanariya ubasha Kado! Kado! usomera ijambo ry'Imana hejuru papa wowe urabona nzabasa ariko hano ku musozi akoze shakado umugore wanjye aguhamagara inshuro 6 utumva mbabaje rwose fata kino gikapu kiri umwana ugiye kukibika umuzane ibyo bagata uyu ni umwana wanjye yego nabonye nafunga umutwe yarangubita yaragukubise arambeshya n'izina ry'Imana uzibe nta matiko nshaka fata imbavu ujyana uhita ugaruka tugaruka hano mabusha mutanga ukora iki kandi icyo nicyo dupfa none se mwana iyo ngiyo waragiye naragiye gutembera n'abandi uzanye iki kandi ko twakubwiye ngo twicare mu ntebe urimo haguruka ako mu by'ukuri hagarara hariya ese ngende inyamaswa ko mutamushaka ko nicara ku ntebe wicara se wicarize ibyo bakoze waje guca se cyangwa waje mu kazi nta nubwo kuva iyi saha nta rwemere no gukaragira no muri yose ava nawe agabanya amagambo mubwira iby'umutungo muri firigo harimo inkoko amata amazi ji inzoga n'itabi ibyo byose ngo ese urabona aba yashobora kugira koko n'intuza wagabanyije ubundi urwo runwa rwawe waza zanzazane posese se basi baponseho keretse buri uzanye igipfuko gapfuka niko bimeze nawe nari mama ni wamenyera ibyo kurya we utuje tuzaganira n'abanye nafite ibintu ese mabusha mutanga njye amatiku ntabwo nyashaka yanyu njye hagati njye ndi no gukererwa akazi kwanza nabikubwiye birimo ubwo nyine uramubwira kuzanire ubu natuganizeho gato mu kanya tugiye kwinjira mu kazi harimo iki kadogo ntabyo numvishe n'ukuri kw'Imana harimo inkoko n'ibiryo harimo inzoga n'itabi n'amazi nshaka amazi ariko n'agafege ndava wacarindagiriye ifede n'iki gito cyo barakubwira inkoko ukabura gutunga nibyo navuze ntabwo yaba mwitabi ngo yinjire tegeka nawe we kubera ko ari byo najyaga nyine nibyo byari binunze ntabwo navuga ko atari byo namba tuma ibyo wako genda uzane ni itabi n'amazi nazanira itabi nakubujije kunywa itabi mu rugo rwawe genda umuzanira ariko mana kabi gasekwa nka keza koko reba urashaka itabi kari irya so ni iryawe none se mama hano nawe naragiye rwose Kadogo! ibyo nirirwagamo cyo kuzana amazi ntabwo byakuva njye bose mujye mumvuganira basi reba zana amazi ko yonyine muri ababyeyi cyo kuzana amazi kandi uhita ujya no muri dushe shana nta numva nkibona no kwimana siko mbona ari kurambura ibitabo aga mwana wanjye narahumye ngo ndi kureba gutya ndebe ko naza kubona n'inyugu utari kubyanze neza none se uracyashobora gusoma n'usi yabisomerana yego gusomera ako cyangwa nawe usomera ntabwo ibintu by'Imana biye ntabwo ubu nabivuye n'ubundi nabone barabaye rero igisore wajya mu ijambo ryarambuye mu bisheke nza numviriya muri Amerika namwe ndabona inzu yanyu ariko reka mbabwire mwabura kutanyiyemera hose inzu narayubatse yaramvunye wacana we ubundi se ninde wayimwirukanye nagiye iwari uri hano umeze nk'umwana wari ugeze mu wa 5 segonderi mukuru wawe nakubwiye ngo yabonye buruse yagiye kwiga hanze kubera mwamwitayeho nyine wese yigumana ntabwo twari kukwitaho ntabwo mwanyitagaho cyane niwe mwitagaho cyane nyine mbona ubuzima bwanjye sinzabushobora bitanigeze yewe ndumva nta kintu nabona cyo guterana nta magambo ariko sheri icyana gifite n'agasuzuguro wasanga kivuye mu barara ntabwo ari agasuzuguro ahubwo wongere ucakira ipfunguzo ahaha wongeye kujya nsiga ariko
uza amahirwe ufite azaza muri bitera bya cya gikozi cy'ikizamu ahubwo ni n'akadogo nabonye ko nabonye bafite n'amahane ariko buretse ariko arabonye ko amahari uri gukora ujye ubansubiriza hari ikindi cyitwa ngo kadogo nibo nabonye ari kumwe n'ura kuri gatari we yarananiye ndirirwa mpamagara nabaye sarukondo nkaho namubyara niyo mpamvu naje nkumva wasaraye nkavuga ati se mama wanjye byagenze se katasara uzamucekere nk'ikizingahe nziza ewana ishyura zibona ko zimeze eshatu sawa nta kibazo eshatu uzimuceke ubwo tugiye shari tuza cyaranye barabyumvishije ubona za karibonza twabyara mukanya ntabwo menya hari ajya muri bya bindi mbona abahungu simbizi ibyo da mana ibyo hanze mwese ko bamwibereye mu bipango nyine Imana ishimwe kuko ibintu byose kugira ngo ubona n'inzu zanyu zibye mva shacyana nta mfuka nawe uvuye wakado bosi ko watinze sha wagiye kuyazana mu Nyabugogo ako shakado gumisha ibyo birahuri ukuntu bifashe gutyo nakwigishije gufata gute ibirahuri reba umufuniko wajagira kupfunduza akanwa ko akusengiye mu kanwa kaje kado urandamiye nubwo bwose uragusaba imbabazi buretse ndavuze ngo bifate ubisubizeyo ubizana uko nabikweretse kandi suzane bino uzana ibindi byiza ibi wongere byoze n'amazi meza nawe ukeneye kuzabye gutesha umutwe ba mama ariko buretse wowe ni ukiza amani bungabanyije asekera fu uko nakweretse aba ariko ubizana kandi ntiwongere kuzana ibyo ngibyo urebe ibindi ako boss urabona no muhungu ataba ari kumbangana ibiryo bisize aha ngaho cyane ikise wazanye mu mutwe wawe nindi ujya kuri ryo bise asunda gitwara gute okay ihuta cyangwa uyu navuye sinzi niyavuye ukwase kijugunya aranze ugaza kimeze utifure sumugama ati ariko yawe utadore inyotira nani mabusha wandiza rimwe kabiri sinkwange ko kimeze urugoryi narakubwiye ujye ufata isiniye uterekeho uzana uterekeshwa aho ngaho ako bro urumva mama wataba ari kundi ahubwo si ikintu ndakirojere bino mikorero we gabanya amagambo nawe tegura shaka dore nanone irindi jambo njye kukwiyama ubu ngubu nubwo buvugirizo bwawe no kwiririmbishwa ngazabaza ase mwacigita gakora ibyo akora po ujya amaze no kubaranga reba ukuntu buri gukora ibirahure ku munwa njye n'amazi mwebwe muyo we shaka kora ibyo kora uyu mugore nawe niyumvisha umutwe haravuga kanusha nk'isandi iri mu masaka uramuvugiye aka nawe urakabya nawe urakabya rwose kuri mama ndavuna ceceka we ngiye hano ndi we ceceka kora ibyo kora uri kumushyigikira we aka nawe n'ubibona mabusha kunywa amazi nta kibazo n'ubu nanjye ndi gushaka amazi ndakubwiye ngo haguruka ntabwo ufite uburenganzira bwo kwicara muri zino ntebe reba nk'ukuntu kaba gaterura ibikombe usiba baterura ibikombe gutyo hari ahantu ugeze ubona hari ishuri bigisha ibintu byo guterura ibikombe mva mwana njye ndi kubona ndi no gutera haguruka se nyine wambe siwe hagarara aho ngaho hirya aho gutana dutera icyo ubwaza kadogo yes boss ibikombe byawe biba naguhaza akira boss nawe yaje gushaka amazi burya oya tereka hano mvarata mwana wawe urabona bino birahure nta suku yagije bifite uko biteruye urabibura njyewe ngiye kujya mu kazi natinze ndaza mbikugirire ibyo nakwiyamye wabyumvishije uri umugabo hano cyangwa uri umugore ntuyanywa ntabwo nayanywa mama yavuze papa ntabwo bishoboka tereka hasi icyo kirahure uko kinywa ibintu byose kirarusukayo ntabwo kigira niba mutayanywa noneho kado byanywa yose Nuko naje hano boss haguruka tujye mu kazi uramushyigikira nawe ubonye ariko biraza gukemuka ase bro kutasabye haguruka reba ibintu byose uranywa
byose ari amazi ari igikoma ari icyayi ari ibyeri ari iki waje gutegura ikintu kimbabaje ni uko yanze gusaba fanta atari no kuba tuze kujya kurifurisha komana Mama turi gukererwa. bose uwo uretse mu gihe tugiye papa mu navuga kazi uyu muhungu ibintu byose gukererwa. yemera abigukorera nta kibazo ko nabonye afunga mu mutwe subona umbwire Uraza kubivuga we Kato utagiye umenye uyu muhungu ahubwo aranywagira ngo ntiyanywaga ari amazi aranywa ari icyo ibiki gitabuze kukibika neza gikuye asigaye ibindi tuzi kuyisubiza turagiye byakote byanjye warari hano muri neza bose oya icyo waba mabja mubwira ahubwo se umuntu arya ibintu muhare ngiye natamenyereza araza kubijana inzara irangi ntago abirya umbwire nutarya bayi mwana babsha tushobora kumenya warugize amabuye nta kibazo bayi abasha papa boss yakasha uzasije yewe utareko dore ntabwo tuganiriye cyane turaje nta kibazo kamubaza kabazo ubundi nkawe we nakubwiye ngo umundi nuko bari bahari papa nabonye nyamara dushaka kuzabana neza ikibazo abanyemo amazi nta nubwo kibageje bamuzana agafana ni njyewe ukinywereye none dore usabye amazi umuntu wese yashaka ibintu akayabona byafata si n'amazi wazanye nabikeneye ntabwo nayanyweye ariko reka mbyandure sibyo byanduye ntabwo ase ubona ntari niga man ubona ntari niga bro jomba hano man jomba ndi kubibona ntabwo ndi kubibona ariko nyine ko se ari umukene niyo mpamvu ugiye kugira kandi wasanga ahantu uvuye wararaga mu kiraro cy'inka wowe se waje hano gusaba akazi wararaga ahantu heza ntabwo utazi akazi nari mfite mbere sha wari ugafite bigenda ute uzabaze mama wawe mama yakoze ngaha murazira ntabwo ndi buteke pe singiye kwirirwa mbeshya ntabwo nateka maze nsonga imbere wewe Kadogo ubundi ko utatetse gusa umuntu wawe wita Kadogo uramuzi man wowe ntabwo uri umukozi wa hano se kwa mama na papa bro njye nitwa Brown man wewe Kadogo kuko izina ryawe ntabwo ndarimenya ntabwo wari warimbwiye Brown nutse ntabwo watetse mu gitondo sinakubwiye ngo reke mbi niga ukabyanga ngaho byimbana inzara yawe oya narabwa kumenye se ariko nyine nabona gufite ivogonya uri kureba mama nabi nkabona sinzi ukuntu bimeze ariko ubundi mama nabonye usa nk'ahantu umubabaza cyane kuko ikintu akubwiye ntabwo cyumva oya bro ariko nyine ubwo naje biraza gusobanuka uzakora iki uzajya nkubita cyane yego komanda njye se nitwa Zamu kari Zamu wifatiranyije hano ukamukomagura wajya nta n'utubaraga yigirira oya mwese kuko Zamu nawe yari ari kumfata nk'umuntu atazi aho ndi kujya ariko uremera ko ndi iniga ubiniga kandi ntabwo nari bwakumenye bro none se uyu mujyi wa Kigali biswi zigura ngahera biswi imwe ni 1000 ariko ubu zarahendutse biswi iri kugura 500 ko zihenda cyane se ngo ndayabona umwana wa boss ni gutabura 500 yo kugura biswi bambonaga amahanga muri iyi usanga uvuye ntabwo uvuye gushakisha amafaranga ngo biswi imwe ni 500 500 nyine genda uzanire ebyiri nta kibazo ndebe ko nawe dore wanze guteka ariko uremera ko naza na papa muraza kubonana ariko ndi ko wanze guteka unicishije inzara akoze nkicishije inzara ni wowe wenyine wabwiwe njyewe nigeze ndya wowe uri mu gikoni wasanga ariko ndi niga nta kibazo wowe ni ukuvuga ngo njyewe hano tuzumvikana ubundi cyazamucyo nushaka uzajya nagikubita byahataye mwese kuko kiretse nawe niwitwara neza njyewe ariko ndi niga si ubyinyemereye nta kibazo Samuel ntabwo none ugiye Imana ndakubwiza ukuri none gira ubonye icyana cya boss kirambwiye ngo nyine ngo njye kukigura bisi uramuginga se mani nani n'ikintu kavuga ampaye amafaranga menshi wakira banza ugere gutya ampaye amafaranga 500 kuri biswi
Cyaranariye. ubwo amenye biscuit bigira ama inote y'igihumbi. Ubwo no guhita no kuvuga ngo turahita tugabana amangana. Ubwo abangana ngiye ko ngiye kugira hirya hose wowe turaba turi kumwe. Oya tugomba none se gusohoka hano ubu ngomba kuguha uburenganzira bwo gusohoka. Nta uremera ko ndi niga. Ariko ewa ntari. None ariko shere wanye naza kunsura hano ntuzamukanga nizaba ndafite amafaranga. Ariko wewe ntari bimbona eba nsigaye nyine radiro byane. Ninza nyenda gwa kimwe cya kabiri cyayo ngavuye urumva ayandi nyine nanjye nyatware nzajye nyishimisha sibyo kora hangaha ntabima nk'umugabo kabisa ubundi we nzagukiza nutigira uzanyeza twamureze we niwe wanzanye hano uriya ibyo ubibona bro ngaho se mfaze ibyo bicira imana oke urasima bujana boss mbonye bazamukase abarase bavuze ubundi ni ukuvuga ngo mbere hose baza n'umukozi w'idage nkawe ariko ubu mba narakize tangiye kunshinja kubera ko ngohereza amafaranga yanjye yewe yanarebe iyo baza n'umukozi mwiza nkawe sanare umukobwa naza kunsura utazazana amatiku kubera ibi bicira imana ariko wowe ntarebe narebe Gutasha. byiza papa Kamara warakajyanye nzu. muhungu wanjye yanze gutekaniriza inzara Yagiye he? agiye ku muhanda hagati y'amutumye gusa ngo se yakubwiraga ko ari mu biki ni karibu reka tube twicare ahubwo twinjire yambwiye ngo ntabwo ngo yatetse ngo nawe ngo inzara ngo yamwishe icara Subakurambaye cyane. Suba umuhaye imbabazi. ese ubundi papa ubundi biscuit igura angahe Igura ngahe? Senga. ese ko namuhaye senga isambwiye ngo igura 2,500 Ndapfuye. Uriya muhungu none n'igisamba. Agiye kunyibira umwana. nkuko yaje arambwira ngo Okay. Tugihore. Ubwo naza arambura.